ndagutu ushobora kuba ari n'ubwambere ugiye kubivuga we akantu ugeze gukora uravuga uti gukora ni sawa gukora ni sawa akantu wakoze baba barakunyuze akanyafa icyo gihe bya bya uko byaje akantu nawe wibuka ukiseka kera nigeze amafaranga 500 yari menshi so niyo mama yarekuye yabika sinzu yaraguye none mboni note ya 500 ndayifata ndayibika yari menshi ndangije kubera ko nakundaga abasirikare ndagenda ndahantu tujya mbwira abana bo muri karitsiye bashuti banjye turagenda turasohoka tujya hantu turangije amafaranga nkajya mbwira abasirikare ngo munywe ndishura kakana ni kazima cyangwa kakana ni kazima bas noneho hagera mu rugo ya amafaranga nanone nabwira mama ndumva nshaka kugurira ikintu muri amafaranga ubwo rusigaranye nka bibiri yari menshi icyo gihe mama se avuga uyu mwana yavanye amafaranga agase runaka ntiyanyeresheje undi se amafaranga ni afaranga gute mubona guriye baza kundega ko wabaguriye nasenye amafaranga mu rugo bamenya ko natwaye inoti ya 5 icyo gihe barankubita nabi cyane barankubita ya na kigi barankubise nuvika turatse umuriro ako ndi wayikoraho gutya yagukoraho gutya ehe ukumva urugushya kubera inkoni Wale nkuko mubizi rero Inyarwanda TV dukunda kuba tumira abantu b'ibyamamare mu ngeri zose yaba bakinnyi umupira yaba bahanzi abanyamuziki mu byiciro byose ubundi tukaganira ku buzima bwabo carrière yabo ibyo barimo ibyo bahugiyemo ibyo banyuzemo ndetse rimwe na rimwe tukaganira no ku mateka yabo uyu munsi rero twagutumiriye navuga n'umukozi w'Imana twatumiye Patient Bizimana niyo turi buganire aratubwira byinshi ku buzima bwe byinshi ku muziki we ndetse na gahunda afite imbere wowe niba ukunda kureba video za Inyarwanda genda kuri YouTube ukore subscribe ubundi ukore like sharing ubwire inshuti zawe uti harana abonye utuntu tw'ubwenge well Patient umeze gute ameze neza kabisa muzukuri eh meze neza mu murimo w'Imana birakore murimo w'Imana abana urebye nta kibazo biragenda kabisa Imana ituyinze neza hanyuma duherukana mbere y'igitaramo cyamuna cyakindi cyo mukwaka narya cyitwa Easter celebration cyangwa se igitaramo cyo kwizihiza Pasika cyagenze neza nyine nk'ibisanzwe Imana yadufashije ibana natwe abantu baraje of course n'amafaranga yaraboneka mafaranga yo mafaranga yo dutuma banera ijoro na uje uvuga ngo bigeze kukwiba kwiba se harutarivuga nawe uzagenda utekereza niba batarakwibye nawe rimwe bigeze kureba inkuru barambana ngo bakwibye miliyoni harya zari 10 wera kwibwa nibyo nyine ariko usugara mu rutara akora konseri arimo akoze konseri kuri isi muri atari bibara sinzi kabisa batari ba iyo experience abantu bakora konseri nyine nini yabana kabisa nubwo benshi batabivuga ariko bijya bibaho ne bakikoreye amafaranga niyo reaction wagize navuze uti ibintu wabire kubundi mbona urabyumva na urabyumva ni nk'umugore nyine waratwise umwana amezi 9 yangiza pas umwana nyine agapfa urumva abari atari nyine babitoroshye icyo giye wibaza ese tasubira kutwita cyagenda bite ariko nyine nyuma nyine reaction zuri ya mwanya ziba zi ari reaction cyane cyane wenda ziba ziri negative mu mutima ariko nyuma Imana ikaza ku orienta no kugukonsola neza ndashaka kumenya umuntu wagufashije kuva mu ibyo bihe n'akantu yagushyiriyemo ubona ko byari byoroshye okay ufite nta muntu wagukora muri ibyo bihe uretse Imana yo mu ijuru nyine cyane cyane kubemera amahame n'abategekwa n'ubuzima bwabo donc butegekwa n'amaprincipe ashingiye cyane cyane ku ijambo ry'Imana so no muri biriya bihe rero habari ihame rijyana nabyo urumva habari ihame rijyana nabyo ijambo ry'Imana rivuga iki rivuga iki mu gihe wahuye na niba nabyita kaga niba nabyita iki mu gihe ibintu bitameze neza ihame ry'Imana rivuga iki ijambo ry'Imana rivuga iki ko
nge nemera ko ijambo ry'Imana ari ukuri kandi nabibonye mu buzima bwanjye nabonye bikora iyo byizeye birakora rwose icyo gihe rero iyo wizeye Imana cyane kubera ko urabizi ibyo abantu ubona urabizi naho urabizi ntabwo nakwizera naho urabizi rwose abantu ni up and down uyu munsi umuntu aragukunda ijaka kwanga akagukomera amashyi mu gitondo akakuvugana muri kumwe muri guseka abantu nuko babaye nuko babaye ariko icyiza buri hari principe imwe yamfashije mu buzima wenda nshingiye kuri icyo kibazo warumbajije ngo mbe ngo ninde muntu wangiriye neza ngo ninde n'akantu yampaye ariko icyo nshaka kuvuga ni uko ikintu cyamfashije mu buzima ngendera ku ihame rivuga gutya ngo iyo umuntu angiriye neza birantungura ariko iyo angiriye nabi ntago bintungura kubera ko kamere muntu kamere muntu niko imeze bibiliya yo nivuga Dawidi niwe yavuze yavuga ngo data mubyariye mu isi amubyariye mu cyaha yavukiye mu isi y'icyaha akorera mu isi mbi yanduye akorera mu cyaha avukira mu cyaha mbese ibyo byose ni ukuvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni uko umuntu muri kamere ye ntago ari mwiza kereka Imana yo mu ijuru yamugira ubuntu ikamuhindura so rero muri kiriya gihe umugani nk'uko warubimbajije Imana yakoze igitangaza ikoresha abantu batandukanye abantu batandukanye dukora aga fundraising nyine fundraising yabereye ahantu kuri hotel imwe gutya Mill Colin biraza birarangira ibazo bimwe ndabikavaringa basi buzima burakomeza dukomeza gukorera Imana icyo gihe wakuye mangahe muri fundraising icyo gihe muri fundraising hari ba de oka yari amafaranga meza abantu baramfashije kandi ndanabashimira ariko nuba ndashaka kuvuga umubare nje kumva ko wakuyemo nk'icumi bake ashaka yanarengana wamenye uyu ni pasi ya Bizimana njya mwabyumvishe ntago mwaganira kabiri atarashyiramo Dawidi atarashyiramo umurongo muri Bibiliya ntago byakunda so pasi ya uyu munsi nshaka ko tuganira kuri pasi ya Bizimana abantu benshi bazi umuhanzi ufite izina riremereye nka pasi ya Bizimana ariko de ntago bazi ngo pasi ya ninde ukuri pasi ubundi yafukiye he nicyo kibazo cya mbere meraho yakuriye he yizehe ngiye patient no munyarwanda so kubwo impamvu z'amateka uvukiye muri Kongo hanyuma nkurira nanone mu Rwanda niga amashuri abanza mu Rwanda ahantu bita kumubano i Rubavu nkomereza secondaire ku mashuri bita Saint Fidèle Saint Fidèle bese ni kigo bese navuga ari ni kigo iyo ni cyarwigamba nacyo ni YLK mbese yari nka junior ya YLK ariko niyo ariko nabivuga yari secondaire ya YLK nako so secondaire ya YLK niyo nigaga hanyuma mvamo umwaka umwe nagiye muri leta njya muri STB ibusogo vuye busogo ngarukana none Irubavu ndangiriza kuri Saint Fidèle hanyuma université nitangirira kuri YLK igisenyi kubera ko ibintu byari bitangiye kuba byinshi byo kuririmba mbona bitangiye kugorana ugasanga rimwe na rimwe ishuri twigamo ni giyagize amasesiyo menshi mbona ntazashobora kwifatanya urumva mbona bigoye ndavuga rero ibi bintu kubera guhora mu mayiri Kigali ngo naje kuririmba ibiterane byinshi naje mfite ndirimbye ahantu habiri hano i Kigali mfite ikizamini mu gitondo kandi sinateguye neza ikizamini mbona ehana ntangiye kugira amasesiyo menshi cyane kabisa mu kigo mbona nshobora no gusaba ngasibira byitirira umuziki hanyuma nigira inama yo kuva yo kuvira Rubavu lisansi ya mbere ni lisansi ya mbere mu gatatu no kuvuga icyo gihe nyigira hano i Kigali muri YLK hano i Kigali ni umwaka wa kane bas mbona ndarangije nkomeza noneho ariko icyo gihe nyine higera hano ibintu byose byoroha cyane byose binihuta mbese kwa kundi wenda bibiri ivuga ngo mutegerereze mu murwa niba ari byo byangereho numva se
ngeze mu murwa mbona ibintu birafungutse nyine ibintu bitangiye kumera neza kumera neza bitangiye kuba stable gufatanya ishuri na muzika so imana impuza n'abantu b'umumaro bashira mu nzira zanjye baramfasha so ibintu byose bigenda neza ntangira ku dreaming ibintu binini mbese ibitekerezo byanjye biraguka buriya hari ibintu bimwe udashobora gutekereza uri Rubavu hari n'ibindi udashobora gutekereza uri Musanze never ntibishoboka iyo principe nabwo ikora utekereza ibihwanye naho ibihwanye nibyo ubona nibyo urimo gucamo ntabwo ushobora kurota ibintu bikomeye uri ahantu nyine naho ha hatagupermeta nyine kurota ibyo bintu no kumenya ko bibaho urumva nibwo natangiye kurota ni gute nakora ikintu nkubaka brand ikomeye ahoraho nibura wenda mu myaka 20 kwa kundi bavuga ngo muhanzi bavuga se ni he legacy yasize bamwibukiraho parce que kuba hit ibyo ni kimwe kuko hit iyo ni ikintu kiri 67 ntago ari ikintu kiri constant ushobora gusazana umwanya uburiho habari ibihumbi n'ibihumbi bari gusengera ngo imani bagire nk'umuntu nkawe urumva so rero iyo uruzi ubwenge building ikintu gikomeye cyane cya character ku buryo kino mu myaka 30 icyo kintu no gutaba ugikora ushaka kukiraga umuntu so nicyo kintu natekerezaga mbese imana yagura ibyo bintu byose so ndangije kaminuza ntangira nyine gukora umuziki mu buryo navuga wenda bwa profession kubikora everyday mbese kurota gukora ibintu binini ukabitegura umwaka wose ukabitegura igihe kinini ukainvestinga ari amafaranga ari amasengesho amavi yawe of course ubu yarakubutse so urumva langage nyine ndigukoresha hari abayumva abo tubisangiye cyane barabyumva aya nange ndimo aho ndabyumva aho urabyumva okay so rero kugeza uyu munsi hanyuma uretse ibyo nkaba nkunda nkaba ndingaragu sindubaka okay mu magambo make bo ikindi nkaba nsenga ndi umukristo usengera mu itorero rya restoration aryo ko torero nakuriyemo cyane navuye Rubavu naratangiriye Sunday school aryo torero ryanjye kabisa nshimira cyane kabisa nabone umugisha niho nigi ibintu byose narwaga kuri piano nkareba ukuntu abantu bacuranga ndiga ntangira kubyiga piano nza hano mfite iyo bass so ndakomereza mu rusengero restoration y'igikondo vigikondo njya amasoro ariho rero ndi uyu munsi mbese mu magambo makeya ndumva arongo well pasi ya wizi kimuri secondaire mu secondaire ni comptabilité. Kaminuza niga finance. Niga finance. Umunyamibare cyase umucunga amafaranga wihebeye umuziki. Nta kandi kazi se kajyanye n'ibyo wizi wari wabona. Oya. Si kuvuga ko nakabuze. Ariko nagiye mbitekereza ariko numva mu mutima wanjye bitari byaza byo kugenda wenda ngo nkore ibyo nigiye yego igiye wenda kizagera imana ibishyira ku mutima ngende nkore nk'abandi nicare muri banke baze nange mbafashe ibyo nigiye mbikoreshe ariko kugeza ubu ngubu numva kabisa gukorera imana binyuze cyane hanyuma muzika itangiye ryari muzika nayitangiye navuga kera ariko nagiye mu bihumbi bibiri na kabiri ariko icyo gihe ntago mbese nabo ikoraga mu buryo bwa navuga bw'umuhanzi w'igitiki muri korali nubwo nabonye piano ndanezerwa ibyo bintu nk'ibyo ngibyo turakomeza bigeze mu bihumbi ariko narasengaga buriya haraga kayi nari mfite nandikagamo ibyifuzo ndifuza kuzarangiza secondaire nindangiza secondaire nibwo nzakora album yanjye ya mbere nzashoma umwaka umwe urumva twawitaga chômage nzashoma umwaka umwe warangiza
mitenkoramo album iyo album ya mbere noneho mitenko meza nibindi kuberako nabonaga kubifatanya na secondaire byo bitazakunda ishuri nahita ndivamo noneho muzika rero nkomeza gufasha muri cyo gihe ndiganika kuririmba muri korale ndakomeza nabikunda cyane mu 2000 na ngira ngo na 5-6 aho ngaho ntagira kugira amahirwe yo kujya muri studio warangije secondaire nayirangije mu 2008 2006 tujya muri studio ngira amahirwe ariko dukora indirimbo ya twakoze indirimbo ya mbere ntabwo cyo kuyibagirwa iraskwata yari indirimbo ya mbere twakoreze na Faisal Faizo code cyo giye arimba indirimbo z'Imana code na Nelson no bita Nelson mucyo ariko yari indirimbo ya Nelson noneho turagenda turayikora tikora mu gasijyo higisenye ariko nti wapi kabisa uretse no kurenga rubavu twumva bidafashe ariko nukubera ko studio twa recording yemo wagira ngo ni studio sinzi ko yari studio ya fake cyane birarangira noneho iya kabiri ndimba ya kabiri yaje ari hatari yari hatari nyine mbese oya ubundi cyo giye nafashaga abantu yari ya Nelson ariyo twanakoranye cyane kandi nigiye ibintu byinshi bitandukanye kubera ko we yari imbere yanjye kandi yari afite experience nini mwigira ibintu byinshi hanyuma duririmba indirimbo bita ngo ndaje mu bwiza bwawe ndaje ungiri ndirimba igitero cya kabiri numva ijwi neza nanjye nihaye amanota hariya numva ndikunze numva kabisa ariko ndanashimira umuproducer witwa Mastola niwayikoze icyo gihe twagiye igoma tujya kwikora icyo gihe twakoreye igoma Mastola turambuka icyo gihe niho twakoreraga twese na ba Dominique n'abandi twarambuka igoma noneho ngeze igoma Mastola arambwira Pasia urimba neza cyane kabisa kurashe nubwo twatangiye dukora album rero ya mbere ndirimba ibintu byinshi nkora mu cyo bita drips nkora mu bitero bitandukanye mbese aho ngaho niho navuga ko nikalifiye ko mfite impano kandi Imana numva hari ikintu zankoresha abantu bamenyaga se ko ibyo bitero wari wowe wabiririmbye cyangwa babyitiriraga Nelson byose hari bamwe of course babimenyaga abanzi barabimenyaga bakamamagara abyumvise kuri radio abandi nyine bumvaga ari Nelson waririmbye abandi oya byaga bitandukanye buri bamwe ubwo baba batekerezaga tuko ari undi muntu atari bakibaza umuntu ninde ibintu nk'ibyo ngibyo ni nk'amwe bya The Ben na Tom bakibaza ariko uyu muntu ninde mu by'ukuri so bigera igihe rero ucika Nelson oya ntago bo turakomezanya nyine nk'umuntu wamfashije muri kariyeri kandi n'igihe ibintu byinshi ko we twahoranaga amajoro menshi twajyanaga mu studio twajyanaga twirirwa gigomba muri studio narebaga ibintu Mastola ari gukora ko Mastola ni wakoze album yose hari Mastola ko ari gukora amajwi ibintu byose nkumva kabisa ibintu nisaba cyane rero turangije secondaire nibwo natangiye rero ubundi icyo gihe cyose abantu b'igisenyi ntabwo bamenyaga kudutandukanya twarirwanaga nawe ni uwo ku gisenyi twarirwanaga mu makonseri tukajya niba batumye Nelson twagomba kujyana niba ntabwo mbese twari groupe birangije ndangije secondaire nibwo natangiye kariyeri ku giti cyanjye so nkora konseri ya fundraising ya mbere fundraising yo gukora indirimbo zanjye bwite basi rero ubwo byari mu 2008 wayikoreye iyo konseri iyo konseri yabereye Rubavu mu rusengero cyangwa mu rusengero yabereye mu rusengero ya fundraising icyo gihe naririmbaga zamenye neza oya izanjye nari nazanditse mu dukaye wari ufite izanditse ko zitari recordings ariko ndirimba mu bigo by'amashuri bakagapasiya ni sawa ubundi narandikaga ngahita njya gukora ese
simve ko ari yanje kugira numve niba yishima ndavuga ko ari yanje arishima wapi nako bivuga ewa ukora fundraising fundraising rero turayikora concert ya mbere ibintu bigenda neza bakamembona mu ndirimbo nka zingahe basi nase nsimbukira muri top 5 rero murengere kubera ko icyo gihe masteraro kuno yatangiye kujya gorana nka Kigali ari hano kwa sala mbese kumufatisha bigo sanga biri kugorana ya top 5 akora indirimbo yange ya mbere itwa ndyohera cyane ndaje ndayikora soka bien audio tiaranja ngwana nibindi bisigaye ibyo gushaka tu promotion hani Kigali hani Kigali umutipe nawe akora gubukwe yabana witwa ntago nshaka kuzamwira gatwa 6 Ben Dedal umfashije cyane kabisa ngiraga umutwaro ukomeye cyane abankoreye indiri iyo video video itangira guca itangira guca kuri TV muri 2008 kabisa itangira guca kuri TV nyine abantu bakagwamagara twakubonye twakubonye aho ngaho umvaga ari fete ewana bas hanyuma kubgamahirwe nsimbutse nyine hamwe nibyo ngibyo nyine ntangiye abantu batangiye kunsobanukirwa ntangiye kuza abantu batangiye kunyakira abantu batangiye kuma kunyankuraja batangiye kuvuga ko kuzimana batangiye kunsengera abandi ba mbese ibintu ngibyo ngibyo batangiye kumesha umugisha ngo batandukanye nibwo nako cyo kuzabyibagira nagiye kurimba muri concert mu Rengeri yarabereye Musanze yari concert mu type si mwibuka ni bienvenue itwa bienvenue ndimo ndaririmba okay bas top 5 rero baradusinyisha so baradusinyisha ako dusinyisha nge na Nelson contraye nkabanzi babiri batandukanye pasiya urakora album yawe na Nelson nawiye anyuma tuzabafasha n'uburyo ki bese mwalonshinga byose amaboko barago Patrick wa top 5 rero nuko twahuye Patrick na turakorana album kabisa ishira mu mutwaro akora ibyo ashoboye ariko hagata hari utuntu twese twagiye tuwa nago rimwe mpora na Liliane Kabaganza Imana kuri yafashije album yarangire nyine twahuye na top 5 twahuye buriya na Patrick neza mfite indirimbo ebyiri iyo andyora nane nakoreyemo n'indi ndirimbo yitwa ikime cy'igitondo Kabaganza yigeze kwishura yarambonye ahantu ndi kuririmba Kabaganza ahita avuga reka ndashaka gukoresha umugisha n'umwana ndamwishyira indirimbo aya nshyira indirimbo yitwa ikime cy'igitondo mbaza ngo twayikoreye he ahantu bita kwa Kayitare wa Itare niba Kayitare wa Itare kibaho arahari cyane ya arahari cyane ehe studio rero niyo twayikoreye mu type twa Jean Luc bas anajyana no kuri Salus rwa mbere ndimba njye ya mbere yarigeze kuri Salus yarigezweho bas nuko byaje kugenda album irarangira top 5 rero turakorana kugeza igihe na nonshi za album yanjye ya mbere hari ryari aho ni mu hari mu 2009 nubundi wa mwaka wa shomaje uyanditse mwika yego kabisa kirimo aho uba ukoze album ya mbere urangije album utangira kwiga ku Gisenyi unakora umuziki ku Gisenyi ku Gisenyi wize imyaka ingahe wa mbere wonyine nizo wa mbere no kabiri nta yindi album ari wakozemo icyo gihe nahise nkora amashusho yayo ya album yayo yose yakore ku Gisenyi yose nakore ku Kigali yose nakore ku Gisenyi naje hano ufite album ya video na audio yuzuye imwe ugeze Kigali utangira gukora noneho kuri album ya kabiri ngeze Kigali basi nagira gukora kuri album ya kabiri yarimo ndirimbo za ubwo buntu amagambo yanjye n'izindi ngizo kizo wale icyo gihe byari bikomeye ndavuga ngo byari bikomeye kubera ko Sekira yasaga naho itangiye kwigarurira muzika aho byari bikomeye Sekira gihe byakomeye hanyuma pasiya niki cyagukomeje we ngo ntuve muri gospel kuko icyo gihe arabanza amwe namwe bagiye babivamo abamani Martin nibwo bavuyemo ba Patrick Nyamitari nibwo babivuyemo we niki cyagukomeje icyo gihe cyankomeje buriya hari jambo cyabona mu mutima rafashe uravuga wapi buriya ewana avuga ngo niba mwarasogongeye mukamenya ko gira neza buriya ku muntu wasogongeye neza ku mana neza ubuntu bwayo bafitanye amateka ariko y'umwihariko amateka apana bino abantu bavuga bakavuga ya mateka y'abantu babiri bakundana in the secret place handi kabisa abantu batagera kuvuga ngo hari amateka amwe tuziranyeho n'Imana hari ibintu bimwe hari ibyemezo bimwe of course bigorana gufata
yego simvuze yuko udashobora gukosa ushobora gukora ibintu bitandukanye ariko hari amakosa hari ibyemezo bya bikomeye gusa hari n'igihe twese nagari ko twahamagawe hari umuntu wahamagawe koko akavuga ngo okay ngiye zabifatanya cyangwa se ndifuza kuba naririmba indirimbo zivuga ku indi topic kuko nabyo si cyaha kuririmba ku mubyeyi wawe kuririmba ku gihugu kuririmba nkuko natwe tubikora ku mukunzi wawe urumva ibyo kurimba ku mukunzi ariko nabyo ndi kurimbira umukunzi wawe nabyo kubera ko nkuko aririmba umubyeyi wawe of course kurimba umukunzi wawe si cya bref icyo nashaka kuvuga kurimba message zifasha societe yego urumva zifasha societe hari abantu bahamagariwe ibyo ngibyo nabyo kuko si bibi ariko kuri ngiye byari bitara ntago biraza ntago biraza ubuse ntwakushiramo akaririmbo kamwe wende uririmba umubyeyi uririmba amukunzi uri ubuzima busanzwe akaririmbo nka kamuka kajyoza kabigeze ubitekereza uko bazagakora abafa ngiye nigeze kubikora kera nkiri muri interne eh nigeze kwandika indirimbo icyo gihe Faisal yakoraga kuri Serena niyo yarimbaga Gisenyi Faisal ndayimujyanira ngo ayinkosorere hanyuma arayikosora so narifite passion nyine nazi tu numva gusa tunkunda muzika rero ngeze ku ishuri byose narayivangaga buriya ku ishuri internet ntabwo ari ikintu internet nyine ijyamo wa kabiri hari igihe twigeze kuza mu marushanwa ya Never Again muri icyo gihe nari nafashaga Miss Chanel Miss Chanel twararimbanaga nacurangaga piano nacurangaga piano of course narinda umwana basi nkagenda ngakora disquete y'indirimbo tuzaririmba icyo gihe tuza kurushanwa hano muri Never Again Kigali the brothers baradukubita badari niba twakiye igikombe nyine the brothers ariko bakiri batatu so batwara icyo gikombe so icyo gihe ndakoranaga cyane na Mishanel ndi ku ishuri urumva rero aho ngaho nagiye nandi ku turimbo dutandukanye mbese nange kuvuga ngo twise zisanzwe sekira uko ngaho zitizise icyo gihe agakayise ntukigafi wapi ariko uracyaza naga nabyo ose nta nimwe wibuka baza ndimwe uzanyorosha wa mugani w'abahati kare wana urumva izo nizo ndirimbo nicyo gihe nyine numva nigeze kubese kubikora kubigerageza nyine muri leta na busogo niga mu kabiri secondaire wigeze udreaminga kuba wakora sekira wenda umutima uranga ariko wari wabigerageje ubwo uti icyo gihe warazandikaga bien sûr wumvaga wavamo umuhanzi wa sekira usanzwe ku ishuri ku ishuri bundi yaho nigaga barinteripretaga bundi banyitaga kidumu okay ibusogo bavuga ati kidumu kubera indirimbo zari uzizi icyo gihe nazifite mu maspectacle spectacle zari zo kwinjira 50 ukicara 50 abandi bakicara ijana icyo gihe kabisa ewana harakukibuka abantu bahita bagira amatsiko aya pasi areka tuvugishe kamu ngo byibuze agakora sikonye ndabizi neza na kiduma ko kanara kare icyo gihe ku ishuri muri interna abo twiganaga abazaga mu maspectacle banyitaga kidumu gusa narayinterpretaga of course ariko ku bw'amahirwe nyine buriya imana twari ukuntu icyo gihe ubundi icyo gihe bara icyo gihe narifite conduite mbi cyane ku ishuri yabana warabaye umustari nyine conduite mbi irwa mfukamye rimwe na rimwe ba sinigaga ibintu ibyo ngibyo hanyuma kuri ikigo nkivaho ikigo nkivaho oya naratsinzwe icyo gihe mu mwaka kubera ko nagiye muri ibyo ngibyo cyane siniga neza then subira ku Gisenyi rero hariya niho nasubiye tena ku murongo neza ibintu mbese bisubira ku murongo aguri bunjijise urakandiriye oya gusa ni yari ya albumu irimo za ndirimbo za kumusha shamba
mu bihumbi bibiri na cumi na kabiri nibwo nakoze konseri ya mbere kuri Sport View. So kuri Sport View Hotel i Remera, kuko hari harawe icyo gihe hari hagezweho hari hari byari bikomeye, yari sale nyine mu masala VIP. Oya, ni benshi Sport View. Ubundi hari sale ebyiri, wabaga nyine ufite agatuza kanini ukajya Serena, ariko ubundi yari Serena na Sport View Intercontinental. Urumva ebana ya Sport View konseri mbona ya Imana ikoze igitangaza, abantu baraza icyo gihe na TVR ntago byari bigoye. Wishuraga amafaranga kameme, wishuye nk'ibihumbi bingahe, ibihumbi nka magana abiri wenda nangwa magana ngahe, bakagwa publicite nziza igacaho icyumweru bibiri. So mbese ibintu bigenda neza, none basigaye bikorera ubuntu, ahubwo ubu byaroroshye. Umva, oya, icyo gihe nyine icyo gihe byari atari system yari ifite ibyayo tu ewana concert Sport View iragenda, Imana ikora ibitangaza. Nakoze concert nari ifite itara rimwe ryankubitaga mu maso, niryo ryazengurukaga gutyo, ryagukubitaga rikajya no mu bantu gutyo, ni gutyo iryo tara kabisa. Ntabwo nshobora kuzaryibagirwa. Patrick Nyamibwa naryo niwe wari nshaki. Oya, yari abiri. Patrick Nyamibwa arambwiye sasa Jamari araduha amatara, dushaka amafaranga make turayamuhereza, yari amatara abiri. Yarankubitaga gutya, agakubita kazengurukaga mu bantu, kubita. Ariko sale yari yuzuye, ariko twari dupfuye kubera icyokere. Bari benshi cyane. Bari benshi cyane. Noneho iriya sale nta climatise yagiraga. Yadufungura imiryango, amadirishya, wapi ariko biranga. Ariko konseri igenda neza, gusa haza kubamo akabazo gatoya. Icyo gihe navuye muri konseri ndara CHK, nakoze akisida iyi ni inkovu iyo ku kaguru. Wari wakoze akisida ya moto? Oya, ni umuntu wari untwaye. None tugiye kudepoza umwe mu maprotokole, turimo juste nsohotse mu modoka, narasohotse yarasohotse imbere, nagiye kwicara imbere kuko nari nicaye inyuma, nshaka kwicara imbere kugira ngo nangire umushoferi nyine ntuka tugiye. Tumaze kudepoza, umuti paturuka inyuma kubita imodoka, kubisa imodoka yacu, imodoka yegera imbere ipine rinkoraho. Umunota kugura guhita kubyimba, bahita banjyana CHK, ndara CHK mvuye mu gitaramo. Urumva abantu bazi ko iyo nkuru yaciye no kunyarwanda iri hano n'amafoto. Ebana, Patrick yarayikoze n'amafoto ca kunyarwanda n'ahantu hatandukanye. Noneho konseri ariko yari yabaye successful cyane, nari nasigaje amafaranga. Urumva icyo gihe ni kera, ebana amafaranga icyo gihe nahisemo nguramo mashine. Icyo gihe urumva nari ndi kwandika igitabo, ngura mashine nshyashya n'ibindi urumva. icyo gihe mbese byari nasigaranye amafaranga pe. Ewana, turangije konseri, turangije njya muri ibyo bibazo nyine bya CHK birarangira. So konseri ya iyo konseri yitwaga Poetic Evening of Worship. So konseri nge nizerera mu ijambo ry'Imana, sinzi gwenda ukuntu mbayeho, ariko njyewe nizerera kabisa mu ijambo ry'Imana, kandi nabonye Imana itagikoze isoni, my friend. Ibi narabibonye mu buzima bwanjye. Okay, niba ibyivuga ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi, mbese mu yandi magambo ni ukuva muri glory tujya muri glory iruta iya mbere twari turimo.
okay ndavuga après tout umurimo ni uwimana provider wa mbere ni imana kandi imana ifitemo inyungu eh imana nagushobora gushora mu kindi afite inyungu nayo okay so niba tuza hano tugahimbaza imana ikanezerwa why not dashobora gushora umurimo w'imana ugatera imbere ebana da shifting mura konsere ikurikira mwakurikira ya kabiri muri 2013 2013 nyikorera Serena ubwo wadono warutangiye kumera neza aho ngayo ndo ndagenda kuri Serena rwose na confidence nyine ndagenda babwira okay voilà oh yangibi na YouTube ingibi byose dore hano ni muri spot view dore narushuje mumfashe Serena inago nasubira hari Serena twaragenda dukora na se passe ya tregenza dute icyo gespot uje nkora concert bayimereye ibyo nasanze je ratuziranye ramfasha mama sponsorship ishuri 200 kesa kuri Serena barambira ngo ndishuri 1000 nasha kuzabyagirwa usale barambira ni 4000 tente yari taraza ngo ndishuri 2000 ariko sponsor ndishura $2000 gatekereza ngo se $2000 ziravahe ariko ewana ni ntambwe kwizera bas concert ibera Serena nyine ariko ari experience ndavuga ndabireba ndavuga se buriya maze gusenga mutima wanjye numvise kabisa ndi convinced mutima wanjye ari amen shaka umuntu nyaka ndavuga amereza amafaranga nzagwa nyuma ya concert kandi nzagwa n'inyungu urumva nta amafaranga nzagwa n'inyungu umva iryo shaka ari yo passion ukuntu yari yamvuzaga amahoro ndagenda ya Serena geze Serena ngeze Serena ndagenda ndishura avance tananga $1000 bayimereye ndibaza bayimereye $2000 ariko nagomba kwishura nandi kubera ko nafashe amafaranga abandi ngomba kwishura n'inyungu concert sa sambaza ndi ntambwe kwizera okay kandi mama gare bande yaba dudu ba fortra bose baze dukora igitaramo gikomeye kabisa ndangije mara concert concert igenda neza cyane urumva behind the scene rero abari atari yo abari atari concert abantu baruzura baruzura kabisa hari harawe n'ibintu byo gukora fundraising icyo gihe mu concert kugurisha CD basi bari tangisha ariko concert ubonirangiye amahoro so brave timbutse has a vision yo gutangira sasa ikintu cya Easter celebration. Ayo mafaranga kwishyura yo warayabonye mu iyo concert. Oya byose narishyuye nta kibazo rwose. Naramamagaye ngwino ngo amafaranga yawe. Ndagenda ndamwereza na confidence nge. Ndagenda nkora concert ikurikira ayo yatangiye Easter celebration nyitangira mu 2015. Ubwo 2014 na concert. No concert ya Spot Vue nayitangiye mu 2013. 14 Serena. Serena. Na gatanu Easter celebration Serena. Yo kicyo gye concert ari live kuri TV. Ewana. Nibwo natangiye ikintu cya Pasika. Bas, concert irabaye nda neza. Cyo nta mugi sto hanze nari mfite. Nari mfite n'abasanzwe tu. Bahano, abaloko. Ndagenda nyine ewana. Cyo koze MTN iramfasha. Bamereza ama billboard bamereza nibindi bintu bitandukanye nyine n'agafaranga byo baramfasha kandi ndabashimira pe nubwo ntabako oya natwe nabacu tare urumva icyo gihe baramfasha icyo gihe baramfasha kabisa bigenda neza concert irarangira amahoro 2016 cyangwa byibuka CEO wa MTN yari hari na namuhaye na CD 2015 muri uvertire siyo yarahari wa kubita CD yawe araza muriza CD rwose bwo kwitabira concert mu gospel rwose ndagenda ndayimuhereza nibura ko gafoto basi ndakabika nayo mafaranga abona ko yatangiye ukuri ebana concert irarangira hanyuma tujya ku yindi ya 2016 ndavuga noneho niba Serena sale ari ikibazo yujuje kabiri inshuro ebyiri reka tusimbuke tugende tujye muri ahantu hanini hagutse kandi ndakikondo ariho nahuriye na kaga ewana so igikondo rero nzana akankigali yari taraza tugiye igikondo nzana
Pastor Soli wa South Africa ko numva nshaka gukora ibintu bishasha tu ibintu bitamenyerewe numva nshaka ku yuko niba koko ijambo ry'Imana rukuri niba ijambo ry'Imana rivuga ngo tuva mu bwiza tujya mu bundi kandi niba koko ijambo ry'Imana rivuga ngo mushaka ubwami bw'Imana ukiranuka kwaye icyo ni cyambere ibindi byose muzabyongererwa how come amafaranga ashobora kuba ikibazo n'imbogamize gukorera Imana so yo principe iramfasha kandi imbere ubuzima ubuzima bwanjye so mvana amaso ku bantu nteri ntambwe turakomeza nuko byaje kugenda mu kwizera sinteri ntambwe njya South Africa ariko of course mu kwizera nteri ntambwe njyayo mu kwizera nyine mu bitekerezo ngo na projet ntangira kugendana kuri email umuntu nasangaga muri Afrika ukomeye icyo gihe ari Pastor Soli buriya yaragezweho cyane uriya musaza wari mu ndirimbo yitwa Hamba Nati nkari yase uyu nana musuza uyu se na mukora mu ntoki nkabona ari indoto ariko Imana irabikora Pastor Soli Imana impuza n'abantu bamfasha kuba namugeraho na maxessinga kugeza igihe konseri yarangiye Soli araza na bande yiwe tujya gufata ikibuga cy'indege so iyi konseri iraba igenda neza dusangira stage so yari experience ikomeye cyane yari experience ikomeye cyane icyambere nafite ubwoba icyambere sibundi uyu muzuri nubwo ngiye mukunda n'abantu baramukunda eske n'abantu baramukunda ubundi ni bangaye bumva ikizuru icyandi cyambere cya kabiri ese uyu muntu kumbona amafaranga budget yamugiyeho ari menshi cyane kigera ngahe so marago nayavuga ni mako mabuza kazi ariko ni menshi menshi kabisa amafaranga ni menshi aragaruka kubera ko passion ikintu ufite mu mutima wawe kiba kikurusha imbaraga kandi kugisobanura umuntu mutumva ibintu kimwe hari giye kubona nk'umusazi bikagucinege so bref hari ibyo nakipingaga mu mutima wanje hagari ni banga ubundi mu gifaransa bavuga ngo kine risque rien n'arie nimfa zapfa ni nyina zakira urumva ewana ndangije konseri iraba ewana Imana ikora ibitangaza igenda neza ukabara amanuka imitima abantu irahembuka bigenda neza so nyuma za kuba kari akabazo nyine wumvise so nyuma ukorwamo iyo yari experience nayo irarangira haza indi nono ya nyuma okay satani rero buriya rukuru agira ngo aguca intege biciye mu nzira zitandukanye ndavuga okay njyewe provider wanjye arahari turaziranye ibanga ryanjye rihari ni rimwe n'Imana mu ijoro so ngiye gushiftinga noneho so none ngiye kuzana umuntu uruta Soli igitangaza rero wa mugandi ngo bamwita umwamikazi wa Afrika icyo gihe yari snatch ubwo 2016 2017 ahubwo twara shiftinze tuva ndavuga ngo nzoga gukorera hano ngiye kujya convention tujyayo tugezeyo sare nshyashya 2017 aho yari hatari hari hakandagiraga umugabo agasibundi iriya sale my friend fanta bara tubeshaga ngo bigura ibihumbi 10 bara nabeshaga abantu oya bara nabeshaga usuko hari n'abantu muri icyo gihe ngiye ku usuko abantu bambwiraga bashya hano hantu utujyanye nta bantu uzabona uzimpamvu hari ya hari abantu batinyana ko akandagira kandi koko cyari kibazo n'ubu bara n'ubu hari abantu bakihatinye eh batinye ko akandagira avuga se pasha izi risko ufa iyi risko ufashe convention ni hari abantu bamwe bazi ngo naha abantu bamwe abantu bakomeye bari ha ubusubwo babantu bawe babantu bahe nahe baza basaza gute n'utumoto ari eh nangwa nibaza yo bagateza akavuyo ibikagenda abantu bihumbi 4 bakagwa hari icyarimwe bikabibazo konseri bakayagarika utwo tuntu twose ni tura konseri bref turayikora convention ewana badufungura MH zos byabyumba bitatu byose bine ni bine bafunguye bine inyumba bakuramo intebe kugira ngo abantu bahagarare neza sare irakubita gutya birarangira konseri igenda neza ndanakoranye na Apollinaire n'undi mudamu umwe witwa Marion Shako so twagomba gushiftinga rero tukajya kuri convention wari umaze kuyuza eh tugenda tukajya ahandi yakomeye bas tuzana snatch rero tujya parking naho mpabonera kaga kimvura
urumva. But anyway, sinabyita akaga computer ariko yari experience. Yari experience yari ikomeye cyane, ikomeye ariko concert iraba. Na irarangira aho ni mu 2000 na kangahe? Numunani. So, uno mwaka rero. Urumva cyo gihe Panafrika rwo twagombaga projet harundi muhanzi abanzi batandukanye twagomba kuzana mu mwaka ukurikira. Contact zigeze kure. So ntibyakunda. Tujya niho nagomba kuzana ufite ngasa naho. Oya, wagomba kuzana Donny Moon. Okay. Birangije baramugutwara. Ibyo nabyo biraba. So dukora concert rero mu 2019 birarangira. Ndashima Imana rero ku rwo rugendo ubwo 2019 nakoranye n'umu type shuti yanjye witwa umukongomani twa Alka Mbumba wari uvuye mu gihugu cya Congo. Nyuma yo kubura Donny Moon basi icyangombwa ko ari ukumuzana kandi yari yaraje. So icyo gihe twagomba gukora tugakora. Wari warakoze contact na Donny Moon before? Oya, ibyo byari byararangiye kera. None se ageze hano ntiwamubwiye uti ariko urampe muke? Oya oya, byose ibyo nta kibazo. Oya, mukaze ntabwo mwigeze muganira ko buriya objectif yanjye yari uko azaza. Objectif yanjye yari iyihe mu byukuri? Imyaka myinshi buriya yatambutse bari abantu ba Sinach na Donny Moon buriya nk'abantu babonaga kuri televiziyo akabona ari nk'inzozi kandi koko twese kuri twebwe byari inzozi. Hari abantu batabibelivingaga ko bari abantu bashobora gutekandagira ku gihugu hano kuri ubu butaka. So rero hamwe na Pastor Soli urabona iyo ugiye gutumira abantu babazi abantu bari international bakandagiye baba niba Sinach yarakandagiye. So urumva bimeze gutya, bimeze gutya, bamaze gutera imbere, production zimeze gutya, bafite ibyuma by'ejuru, ibyo byose bakajya kuri YouTube bakareba ibyo bitandukanye, mbese ibitaramo kuri bimeze. So rero kandi ubohereza amafoto of course n'ibindi byose byose kuntu byagenze. So rero objectif yanjye kuba Donny Moon yaraje nubwo nabivuga bigasa naho bitumvikana ariko narashubijwe nubwo ari ngiye agomba kumuzana ariko icyangombwa nuko yaje ku giti cyanjye narabisengeye cyane ndemvestisa imbaraga ariko araza nubwo atari ngiye wamuzanye. Amagambo y'ubu watewe gapapu mbo simbizi ibyo ni byahimi ni byahimi nabwo ari byanjye gapapu. Well hanyuma 2019 irarangiye 2020 dutegereza indi ya 2020 yarimo ama projet menshi nayirimo harimo projet nyinshi numva 2020 nzabitangaza. Okay. Well amo bitaramo byose wakoze ibyo byose hari umuntu ageze ricaro ubika umutwe uravuga uti ibi bintu wabivamo we n'imbaraga z'Imana zirakora nyuma ariko uravuga uti cicitse intege gucika intege afet igihe nacitse intege ni mu 2016 aho ngaho arukuntu ibintu nyine muri ya konseri ya nagiye wakira kibazo kwa Sode igikondo hari hari ukuntu ibintu bitari bimeze neza mu mutima akubitiye mwe akubitiye abi hari yabwo wacitse intege ariwe mu muziki ho mu muziki muri rusange ari giye wakoze nk'indirimbo y'iraswata we na n'urugero cyase ukora ikintu runaka ubona nticyakiriwe neza uravuga uti ibintu ubundi nkora wabireka. Bora koze cyane icyo ndi kintu uvuze cyiza cyane n'abahanzi ariko buriya gucika intege ni ntwaro ya Satani kandi niyo mpamvu buriya urugendo umuntu abarihaye si ukuvuga ko twebwe wenda mu byo twizera bibiri avuga ngo ibigaragazo by'umukiranutsi ni byinshi urumva ariko witeka mukiza muri byose no kuvuga ngo Imana byo irabitubwira ko bizaba tuzabona nabyo ariko ntago ivuga ko bizatwica witeka zabiturindiramo tuzavamo nk'abatsinze. So no kuvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni iki cha kuvuga ngo hari n'irindi jambo rivuga ngo ngwe muri yobo erega ari byiringiro yuko igitiyo gitemwe
urabona gutemwa igiti gutya batemye bakivanaho ibiravuga ngo hari byiringiro yuko cyongera gushibuka kandi apana gushibuka gusa kikazana amashami y'ibitontome ibishishe donc refresh nuko uvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni iki iyo mind yawe mindset yawe wayisetinze gutyo niyo haza umuyaga umeze gute ntacyo babikubwiye as long as uri focused of course kereka nawe iyo uri gukora ibintu bihabanye n'amahame amwe namwe best arishingiye mu jambo ry'Imana so tutangiye kubivangavanga ukagendera kuri pressure z'isi pressure za hano uyu munsi yasotse bya Afrobeat nawe uragiye uyu munsi yasotse ok ibigezweho biri guseringa muri Kenya ni Afrobeat z'igiswahili rekanze nange nkore utazi impamvu yabyo ugata umurongo wawe ukagenda umera gutya ejo haje abahanzi Imana ihagurukije abandi bahanzi ubaye perturbé utangiye guta umurongo wawe so nawe urumva biriya ababemo ikibazo ariko iyo umaze kuba umurongo umaze kusetinga neza umaze gutuza umutima wawe umaze guhereza icyerekezo umurongo ibintu byawe uko bimeze kandi wabyetse Imana so nta kibazo kiriye biriya biraza ushobora gukora indirimbo imwe igakiza umuntu umwe umwe ku isi ikamukiza mu bigaragara n'amaso y'abantu bo bayifata nk'imfabusa bayifata nk'indirimbo ya Philippines exactly urakoze cyane ufite niyo termenyayo ariko mu by'ukuri objectif zacu buriya nuko abantu benshi bakunda gukompara secular na gospel neza nkuko haramahamagenga Kofi Kofi ntabwo ashobora kuza kuri concert atabanje gukora ibye hari ibintu agomba kubanza yakora mbere kwaza kuri scene natwe hari ibindi dukora mbere ko tuza kuri scene nuko abantu bwami butandukanye mbese icyo cyatse kuvuga so bref mbese ni ibintu bitandukanye gusa cyane cyane kuvuga nuko indirimbo ishobora gufasha umuntu umwe yarakorewe n'umuntu umwe kandi mu ijuru Imana igabwa icyubahiro so ariko nanone Imana ifite ukuntu y'ibikora byose ikaba bya bustinga byose ibyo byose birashoboka ni ibintu na ma experience ni Imana nyine igenda ikora mu buryo bwayo nyine utayibaza well patient reka tugaruke kuri patient Bizimana mu bitaramo byawe byinshi bitandukanye papa yarabyitabira gatefa muhongo wanje ngo haye inka rongora ubwa kabira rongera guhindi kucyo utakurikije icyifuzo cy'ubusaza ya urakoze cyane urakoze cyane je benshi kucyo tubajije icyifuzo cy'umusaza ntago urabizi na urabizi sinzi nagurashaka ariko umugore nagarikintu nagari ikintu cyo gushopinga muri Simba na urabizi nagari cyo gushopinga muri Simba cyangwa kuri UTC ni ikintu gisaba ni ikintu kirimo ubwira ubukomeye cyane ukomeye cyane bisaba kwitonda ugatuza ukajya kuba ugafata niba ariko nabyita risiki idashingiye kuri pressure no kuvuga ngo nta gatuna mugende no kuvuga ngo niba ari risk rekanyite niba ari umugisha nuwawe niba ari risk nta muyisangira kindi cyakabiri iyo bibaye bibi uri responsible wabyo wowe nyine hatari nundi naho ndi muntu zahagati ari my friend so rero gusa ni cyiza kamembe kiriya kintu ni umugisha bibire nabivuga kuko ari umugisha urugo rwiza ni umugisha ariko kandi ni kimwe mu nyungu dufite zo gukorera Imana so ndavuga urushako rwiza so Imana itampembye umugore mwiza urugo rwiza abitarashimye ibyo wakoze nababara nikuvuze abitarashimye ibyo wakoze umva oya simvuze ko simvuze ko itaba itarashimye ahubwo ngiyewe nababara bref cyane nshaka kuvuga nuko mfite kwizera yuko ibintu bizaba kandi bikaba mu gihe cyiza cyanyacyo cyayo kandi igenda kuko narabihariye iziyaranje tu ibikore ariko kabisa
iki kintu kabisa ndumva nanjye nkirambiwe. Okay. Muzehe yavuga kuriya yageze ku rwego rwo kubigusaba kanabikubwira abasanzwe kubonana n'inkumi wenda akavuga ati mwana ko ntacyo bibwira kandi njya nkubonana n'umukobwa mu rugo wenda yaje kugusura kirege yakubwiraga yari ufite umukopine. Eh reka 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 reka. Amukopine arufi. Reka na amukopine ubwo ashobora kuba yagiraga ubwoba akagasiga umuhungu wanjye. Umuhungu wanjye wenda akagira umungenge. Ariko nyine yahoraga wenda atekereza se ko nta muntu mbona bazara n'ibura no mu rugo na rimwe wenda n'uburyo abandi baririmbana akavuga se mbese akabona wenda abari n'uwo baririmba se n'ibyo ngibyo ariko but anyway gusa ababyeyi bose hari imyaka bajya bageramo bakumva yuko nyine nka kwakundi ugera mu myaka arabyeye mbona akabona arambiye umwana we mvira mu nzu ugiye gushaka iyo ugiye gukondesha inzu w'umugabo of course wakuze rero niyo ugezeyo nyine akabona noneho imyaka ibaye ingahe birarangiye ugeze muri 30 arenze avuga aho ngaho si ko ntacyo uvuga bimeze eh nta se mbese atangira kugira impungenge nyine n'ababyeyi bose of course bakunda abana babo babifuriza ibyiza ariko nyine biriya byo ni byiza buriya umugisha wakibyeye nyine nawe urabyumva Imana irabumva kandi izabikora vuba. Kwica kibazo Steve niho nkiri nashatse kugenda step by step undi patient ntabwo yigeze agira umukopine mu buzima bwe niba hari ni bangana umukopine of course sinigeze kumugira ryari namugize ashize igihe kinini ariko nayo ntakizwa. Ntabwo ni ryari? Ngombe mbina fete na bitatu ko byari by'abana. Ndi mu wa mbere secondaire. Kugeza? Urumva nako byatinze byase birangira. Byanangiranye n'uwa mbere. Byase birangira. Ni uheru? Ni uheruka. Ese wundi nahoze mbona hari amatike nabonye ngo bagutwaye umukopine ngo byagenze bite wa mukobwa wa pastor wantuza wa nani yitwa gute no mupastor yo n'umukozi w'Imana bagutwariye umukobwa babikuraga. Okay biyese bira ni ibintu nyine bira warabibonye se bas yewe se ko twabageje dongo ngo akuru ngo munyomozo umubwire uti barambeshye oya biriya nacyo bundi nabivugaho ya nacyo bivugaho neze pasia ya nkuru ko ari sanswe ivugwa iyo byavugwa even wenda we wacu waraceceka ukagubivuga umukobwa we ntabwo agombagira kubwira ati bari abantu bari mu biki kuko biri kose ndugo mwaravugana kuri iyo dosiye nacyo bivugaho ibi na ngo mwavuganaga aya kuri dosiye byo ntacyo mvuga rwose ntacyo mvuga gusa ikiza ikiza nuko abantu banyifuriza kurongora mbikunda kandi bigaragara ko bankunda mu byukuri buriya hari abafite n'impungenge nyine ariko bizabavuba rwose bizabavuba we ibintu byiza cyane ibintu biruka muri bibiri ajya biba mu mbere bibiri na kangahe ni kera kera cyane narugo nibuka ni kera gusa singa bibiri na kabiri gutyo ni kera kabisa umukobwa icyo gihe mwakundanaga ubu ntiyashatse yarashatse muracyavugana turavugana yabaye mudamu hari urwibutso mufite urwibutso hari ikintu mwibukiraho uvuga uti niyo muhuye cyase niyo muvuganye uvuga uti twarakundanye aya ntago duhura kabisa ntago duhura kuvugana gusa bisanzwe bafite abana tukaganira bisanzwe twibukana ya wenda ukuntu twarimbanaga muri korale twarimbanaga muri korale so mwandikira uturirimbo gutyo akunda kuririmba mbese mwigisha kuririmba wale nubwo wavuze ko abihariye Imana ariko hari umuntu hari amahitamo y'umuntu nubwo Imana ishyiraho makayi kuga pasiya Bizimana umukobwa mwiza wabana na pasiya physical appearance iby'imitima byo nima twabihariye Imana yimenye iby'umutima mwiza n'umubi agutureba akumukobwa mwiza kuri pasiya Bizimana bameza physical appearance yabana sasa emi kuri icyo kibazo yanyera physical appearance kijyanye n'umugore mbese numva nakwishimira anyuze umutima wanjye icyo singe ngisubiza uri hangana
Kweri iki passe ya? Eh cyo singe. Ariko uramufite. Icyo izo criteria. Oh of course. Ase na wandi muzima se. Ndazifite. Ndazifite rwose. Mu mutima wanje kandi mbibwira imana kabisa. Eh ibyo nifuza. Asa n'uyu munsi ribumvire ku Nyarwanda. Ibyo nifuza ibyo agomba kuba of course. Bijyanye nicyo nifuza kuzakora mu buzima buriya buri muntu wese abazi icyo ashaka kuzaba at least mbese umuntu tuzafatanya muri urwo rugendo tugafashanya kugira ngo dusohoze imigambi y'Imana buri muntu ikimana amuremeye nawe ikimana amuremeye so tugahoreza hagati bas w'inzobe w'igikara ndakubye ko ibyo ntajya mbisubiza ako ko biri kosa arahari pase eh uko biri kosa Suisi, rwose urabizi ko nubundi uzarabimenya igihe nikigera uzabimenya urabizi ko umenya byinshi biri vuba eh biri vuba bishobora kuba vuba bishobora kuba kera byose biterwa ariko icyiza gihari kabisa cyo kitavaho nuko bihari gusa gusa iki adjustable ikiri adjustable gishobora bishobora wenda gu sinamenya ngo ni igero naka ni mu mwaka ni mu mezi ni mu ki ariko kuba byo bihari bigomba kuba asiya uko koza kugukuraho makuru hangabe yabigoye by the way reka tugende igihe biriya byavugwaga igihe binyamakuru byandikaga hari abakobwa benshi barimo n'abafana bawe barimo bakunda umuziki wawe bashaka bari barateye ntambwe akazata yako pasiya ko muzeye menka kabiri waretse amukoga numwe wari witinyuka ngo azaye declare kugira ati waretse ah okay biya se biya dosa ni bikaza kugutereta kakubwira ati masa kamanya nyabigire eh oya biya byo ari abara ama experience tu yubuzima barage ucamo urana abantu batandukanye urana batekereza mu buryo butandukanye ariko gusa ni shagura n'umuntu kabona ariko appreciatinze muraganira neza ariko nyuma nyine ni wowe ushaka gufata icyemezo akavuga ese umutima urumva bigenda wabisengiye urumva ufite amahoro mu mutima urabona haraho bizahurira bitewe n'amahame wenda agiye ngo ubuzima bwawe nubwe urabona ese hari nk'ibintu yego ntago wabona umukobwa wifuza ijana ku ijana kereka ari marayika nango ariwe wamwiremeye ariko nanone ariko manda watanze urumva wenda muri China ariko hari nk'ibintu nka bitatu uvuga ngo ibi ngibi byo ibi ngibi byari atari oya urumva buri buri muntu wese agira ibye ngo ndashaka kumenya ibya passe muri prince muri at least bas byibuze bitatu at least ngavuga ngo nubwo yaba afite ibi nubwo yafite his weakness after weakness is runaka afite intege nke nkuko buri muntu asagira côté fort côté faible ibyo byose ni normal ariko hari nk'ibintu ndavuga ngo ibi ngibi byo ntagashobora ku ibi bitarimo hari ukuntu bitashobora kuvamo anyway ibyo bintu bigakomeza gutyo ariko abantu nyine baba hari muganira inshuti so gutyo amukobwa akaza akavuga ati patient kamemo eh bavaje baza rimwe na rimwe oya ibyo ngibyo byo kuvuga ngo no nakabanga kacu nabo ndiona nago mbakubajije nago ndivuga kubaza wenda utagira nuwo ukomeretsa aramuhakaniye ibyo bita ibyo byo nta muntu wenda tabicamo byo kuvuga ngo umuntu ari declare kongara gukunda haru uwagukunda mu buryo gufana hari no wagukunda kabona ko yagukunze neza bijyanye na actions standukanye ibyo byo ni umuntu wese nkuko nabo bagira ariko ikiza muri ibyo byose so hari ikintu bita esprit de discernement cyangwa se esprit mwuka wo discerner wo kurondora ibintu bitandukanye mbese kamenya ngo uyu muntu bigaragara wenda ari precious cyane wenda physical appearance yira ko attracting cyane ariko ukavuga ngo ariko ugasanga values mu byukuri nazo
ni nkeya basanga ntazo se bese ni cyane cyane ni wowe ugomba kumenya ese hagati ya values physical appearance bwiza ikindaje nshinga cyane ni iki ese ndashaka bese ibintu byo ngibyo wari wabona umukobwa noneho wowe kubgwawe mwiki gihe unyuzemo ukumvura mwishimiye ukamwegera ukamuka motere twenda ntimukundane ako wagerageje ngiye nka muterete tuvuye ubwo ku mukobwa ushaka kuza kuko kubikwibwirira ngiye byako kagenda kamwibwirira naba ndi muzima se narabikoze ibyo bidusa ibyo ngibyo na hari gihe of course reka wa undo wa 2002 twabonye nyuma ya hari wabaye hari ubyabaye of course murakundana mwarakundanye twakundanye igihe gitoya ariko turi muri stage zimwe zikwiganaho senga so nibyo ngibyo bihita bibi niyo mpamvu utamubara mu bo mwakundanye kuko mbwiye ko yeruka gukundana icyo gihe Demiride wiga mu wambere so ubwo ngubu niyo nabyita gukundana ariko yari inshuti iruta izindi bayitike best friend mbese kwa kundi nyine ugira inshuti ukaba waba proud yo kuvuga ngo emi mfite inshuti yitwa runaka mbese ukamupresenta abantu ukamupresenta mu rugo mwakoze mu rugo habaye ikintu ukamutumira kwa kundi ugira inshuti zawe mbese kwa kundi ugira uvuga ngo hari inshuti ya Emmy twagize ikirori mu rugo habaye ibyago aratabara mbese gutyo uwo yabayo mwapfuye iki niki cyatumye mudakundana ndakwereka kuvuga ngo mwapfuye iki wasamukira inshuti n'ubundi ubwo buriya ni destetu ubwo Imana oya nta kibazo rwose n'umuracyari inshuti oya no dishuti ni inshuti kandi urumva pitete mba nubaha n'abanyubaha gutyo ariko nta bindi bihari bya bindi byindi byavuye byaravuye oya yarashatse oya yarashatse cyaracyari se so ntabwo arashaka ariko simbizi niba afite fiance ntabwo ndabimenye nagira ngo nkubwire wenda ko wasubira ntabwo nasubira ariko ngira ukagerageza ntabwo nasubira ntabwo najyayo by the way pasiya ntabwo kuba abantu bavuga gutya buri munsi pasiya kutarongora pasiya kuta nizeye ko n'umwaka utaha nujya gutegura igitaramo nabwiye kese bazongera bakayivuga ntabwo bigushyira kuri pressure yo gushaka umugore iyo bishyira kuri pressure mba narashatse kubera ko hari igihe byageze ahantu numva bibaye too much sibyo bibaye too much ugatangira kwibaza se ariko ni iki kibazo cyangwa utangira kwibaza kwanza ugakora self examination na self control ukibaza ibibazo ukabalancinga ibintu bimwe na bimwe ukareba ese harya niye mpamvu ituma bitaba ni iki kibazo cyangwa ni iki usenga nabi cyangwa ni iki kitari cyagera cyangwa mbese ibyo byose so ugasenga kuva ikimukabera kubwira umutima wawe so gusa icyo nshimira Imana uko ari umukozi w'umuhanga kandi bikora neza nuko kabisa bitarenze igihe navuga wenda kitari kinini ari ukivuze bitarenze rya bitarenze nk'igihe kitari kinini Imana kwa kundi numva nyine hari byo nayibwiye kandi igisubiza ubuse hari ufite byibuze mu kiri kwigana ubu hari umukobwa ufite muri kwigana wowe wenda mutari mwabigezamo neza ariko uvuga uti ndamufite hari ati icyo gihe cyo kuvuga ayo magambo nawe kiragira ariko icyiza wa mugani wawe Emmy nuko ahari muri ino minsi numva kabisa Imana nayibwije ukuri ndayibwira ko ndumvigiye rwose ize birangire iriho uko kugenza igihe cyo gukora numva kirangije cyo kuririmba kuvuga ngo ntacyo ntakoze mu murimo w'Imana narakoze investment y'umwanya y'amafaranga y'ibitekerezo ubwenge bwanjye masengesho cyane n'ibindi byinshi ibyo nakoze byose narabikoze asigaye ndifuza ko ninjira mu yindi stage y'ubuzima akura mufite mu kiri kwigana
Oya icyo ngicyo cyo kabisa nzakigusubiza vuba. Ndashaka yuko ndashaka yuko abakobwa bagenza make batangira kukubona gagata kuko biri kose arahari. Urajya ngo babe benshi. Ya hari agacu. Ndayo okay. Undi cyo nicyo cyo icyo nicyo cyo hari agacu. Hari agacu mu minsi yavura nanjye aka. Oya hari sinavuga ko hari agacu urumva araba akunda Imana gutungira gatoki. Arukunda Imana yatuze y'inkundo. Mu buryo arukunda Imana itumye ngo ndikavuga ngo wenda. Nawe ugasigara muri ya stage nyere yo gusenga niki. Bon bref, cyane cyane kuvuga nuko araharimo. Bizaza nzakubwira. Well, ni ibintu byiza cyane. Abyo byari bazo by'amatsiko nagiyemo. Pasiya ukura mu bwana bwawe. Ugomba gusa muri rimwe. Kumuririmbye bwana bwanje gusa sinazi ko nzamuririmbye ariko nakundaga muzika cyane ukiri muto. Ni iki cyabikubwiraga cyane cyane kutaririmbaga icyo gihe? Wumvaga umuziki? Numvaga umuziki cyane cyane kabisa. Byanatumye ukuruza indirimbo za okay. Sorry. Nakundaga umuziki cyane. Nakundaga ba Celine Dion kuri icyo gihe. Ubundi muzika kera nakundaga narakizwa yari Celine yari yari Cabrel. Urumva ebese amajari nkayo ngayo indirimbo zigenda buhoro indirimbo indirimbo zituje ziri emotionnel. So nizo nakundaga cyane. So gukunda muzika rero nkiri umwana cyane. Yabana sinzi muri kino giye ko bikibaho abagi ibintu bita patronage. Patronage byabaga ari ibintu biyankadira abana muri vacances. So rero hari groupe irubavu yari igizwe cyane ni kera. Twabadahogora twagendaga tukareba bari kuririmba bakabona gitari bakaririmba ukajya muri stade ukabona abashushu baje gucuranga. Bashushu kera muri stade twajyayo bakagambage nkagenda muri concert nyine ukareba ukuntu bakagambage bari kuririmba muri stade kera. So ibyo ngibyo rero kugeza igihe naje gukizwa nyijijwe bas ubuzima bwanjye buhinduka gutyo ujya muri gospel kugeza uyu munsi. Pati ataza kuba umuririmbyi kubera ko ariko akazi ukora ntawe umukontable kubera ko aribyo wize yabikinone ntabaye muririmbyi nabaye muririmbyi kora ibyo wize nabaye muririmbyi simbe kontable. Iyo nza kuba ntarabaye ibyo ngibyo cyangwa bivuga ubu ngubu utarabaye ibyo mba nabaye mukinnyi w'umupira. Wakunda umupira cyane? My friend nakundaga 98 muri ama period ya ba Jimmy Gatete. Ba Jimmy Gatete buri ase simbere gato 98 ni ba Jimmy Gatete Katauti ba Seko Sef ba Leandre Bizagwira ba Sibomana Abdul kiragiye cyagiye aho bita babishira bari bakinaga muri Intercell aba Bodwe kiragiye kiragiye nakundaga umupira. Warabona ukinaga? Narakinaga. Wakinaga kangaka? Jyewe nakinaga karindwi. Ni iki cyatumye ure? Ndarawuretse nyine. Hari ibintu buriya. Gospel iravuga uti hari ibintu biruta ibindi. Kabisa twakinaga mu urumva hariho junior nyine hagakaba n'abakade. Abakiri batoye. Wabakinnyemo? Oya, naba Marine. Wakinnye mu bakade ba Marine. Ubireka ukiri muri kade cyangwa wageze no muri junior? Nabiretse. Oya nabiretse ngiri mu bakade. Wabiretse ukiri mu bakade. Kina karindwi umeze nabi cyane. Cyo gihe nakundaga umupira cyane. Mu basaza mu iminsi se ntujye unyuza mu kajyayo. Ngo kujya gukina se? Sha singubeshya n'ubu ngubu match ndeba. Cyo bikoze nk'ubu ngubu sibyo. Cyo kandi nzareba nka match ya Senegal na Alger. Kuko ari match nyine final. Ubundi ndikumva nka Senegal yatsinda Alger byinshi cyane. Nakwishima cyane umutima wanjye ukanezerwa sibyo? Ko urumva narababaye kubona Algeria bakuramo Nigeria. Narababaye cyane nawe urumuheza ngo ni kubirabura urumva. Of course urumva. So urumva icyo gihe match ndeba abari match mbese sinzi ukuntu zimeze. Nk'ubu ngubu ubundi ngende match by'umupira ntibyamvuyemo byo completement ariko nanone hari aga pourcentage kakindimo. Hari nka
nkunda match cyane cyane zimbo za penalty izimo nka demi finale ibintu nk'ibyo ngibyo mbese aho batera penalty aho uteganya ko zabone aho ngaho ndakunda cyane ikindi nkunda kureba match nkunda kureba match ya irimo Cristiano cyane cyane ndamukunda cyane so izindi match nkunda kureba ni match mbese zirimo babyitike nk'amashaka mbese zirimo patriotism mbese no kuvuga ngo nk'u Rwanda nk'amavubi na Uganda nk'u Rwanda na Uganda icyo gihe izabaga zakinye uhita wumva ko u Rwanda nka buri nka CAF ubushize yandi yabere hano ubushize nyine igihe tubura tuvamo kongika dukuramo buriya hariya nk'iriya match ewana mbandimo ndasenga Imana dufashe dutsinde urumva nka match za nka buri urabona nka match ndashobora kuzibagirwa nka match ya Yirigwe na Ghana cya gihe Suarez akuramo umupira bagatera penalty tukayirata iya nako shaka kuzamba nawe muri Afrika y'Epfo bene ziriya match nizo nkunda cyane mu Rwanda uhora ufana ihe kipe mu Rwanda to be honest kabisa mu Rwanda ewa nayo nayo tutsiri na Marine wapi kabisa hanze fana Real Madrid mu Bwongereza bo ariko nabwo nayifanaga gukora Cristiano ari mu buzima nabwo nkifana sinzi nuko bimeze fete nakundaga abakinnyi babiri nakundaga Cristiano nakunda na Kaka cyane ariko sinzi yo kakagiye aho yimuna ubanza arawuretse anyuma patient cyera mu bwana hari dega wigeze gukora nawe wicara ukavuga uti gukura ni byiza kabisa ndagutu ushobora kuba ari n'ubwa mbere ugiye kubivuga we akantu ugeze gukura uvuga uti gukura ni sawa akantu wakoze baba barakunyuza akanyafa icyo gihe byara uko byaje akantu nawe wibuka ukiseka kera nigeze amafaranga 500 yari menshi so niyo mama yarekuye yabika sinzi yaraguye noneho mbona inoti ya 5 ndayifata ndayibika yari menshi ndangije kubera ko nakundaga abasirikare ndagenda ndahantu tujya mbwira abana bo muri karitsiye bashuti banjye turagenda turasohoka tujya hantu turangije amafaranga nkajya mbwira abasirikare ngo munywe ndishura aka kana ni kazima cyangwa kana ni kazima bas noneho hagera mu rugo ya mafaranga nanone nabwira mama ndumva nshaka kugurira ikintu muri amafaranga ubwo rusigaranye nka bibiri yari menshi cyo gihe baba se avuga uyu mwana yavanye amafaranga agase runaka ntiyanyeresheje unini zese amafaranga ni afaranga gute mu bona guriye baza kundega ko wabaguriye nasenye amafaranga mu rugo bamenya ko natwaye inoti ya 5 icyo gihe barankubita nabi cyane barankubita na kigiye barankubise no vika turatse umuriro ako ndi wayikoraho gutya yagukoraho gutya ukumva urugushya kubera inkoni so ako na kantu kaciyemo nyine nakoze akadega ariko njye nibuka nyine so ibindi nibisanzwe bisanzwe umwana w'umuhungu turimo gusoza bari turashoye umwana w'umuhungu kiri muto yakiri mu mashuri yabanza cyayisumbuye ureba passion akavuga ati ngiyewe nshaka kuzaba umuhanzi nka passion nikiya nirihe jambo amubwira no guhe butumwa mugene okay ayo ne parite bita mwigireho okay yewe ikintu nabwira abiga abashaka kwiga abashaka kuza muri kariyeri tubamo cyangwa bafite indoto zo kuba nge kuko natwe arabo twashakaga kuba abandi icya mbere no kudacika intege kwiga kudacika intege mu buzima ikindi ugakora cyane ikindi ntube nyamwigendaho sibyo nyamwigendaho no kuvuga ngo reka mvuge muri field yacu gospel no kuvuga muri rusange muzika no kuvuga ngo ugakora ikintu gifitiye societe akamaro no kuvuga ngo
niba ukoze ikintu ntikibe umva ko ukoze ikintu juste kubera ko ari intere yawe gusa ariko wanarize uvuge ngo iki kintu gifitiye intere igihugu cyose muri rusange industry yose muri rusange cyo ni cyambe cyakabiri gifitiye intere abakizamuka dufate niba umwana abona a dreaminga kuzasaza atararirimba akiririmba ariko akaba atarabona how come musaza ashobora kuza cyangwa umudamu dufate nka snatch akaza mu ndege na team afite urugo afite abana afite izo nshingano hamwe n'izo nshingano akaba ari umustar let's say akaba umustar mwisi yose ariko kagira urugo akuba ku rugo agasaza neza akorera imana ese ibyo bintu birashoboka so bref cyane nshaka kuvuga nuko niyo yaba dream ufite your dream ntibe dream yawe bwite ariko ibe dream ifasha societe yawe yabandi bose mbese bagushamikiyeho cyo ni cyambe cyakabiri kwemera babyitike nange kuvuga ijambo kwemera gupfa ni kuvuga ngo niba ushaka kugera kure no kwemera gupfa kugira ngo ubeho nyine gupfa muri sansi yo kuvuga ngo donc uburenganzira bwa kuko ibintu ufite uburenganzira ukalasha ukabireka even if bifite uburenganzira ibintu byampa amafaranga ibintu byampa icyubahiro ariko kubera ahantu ushaka kugera kure nemeye kuri leasinga ibintu ufite uburenganzira bwanjye ndabiretse kugira ngo ngere iyo nshaka kugera kure so iyo esprit yo kurekura ibintu ufite uburenganzira n'icyubahiro cyawe sometimes imwe arimo ukemera gutukwa ukemera kwangwa na bagenzi bawe ukemera kwangwa n'aba kugose ukemera gutukwa n'abatakwiye kugutuka ariko ukemera ukalasha ukavuga ngo kubwo impamvu z'ibintu byinshi nemeye kubirekura inyungu zanjye nazirekuye kubwo inyungu z'Imana so icyo kintu ukagisaba Imana ikindi gikomeye cyane ukemera hari ikintu bita submission submission ikintu gikomeye cyane submission mbese kugira ubuyobozi hejuru yawe no kuvuga ngo nta muntu ubaho ku isi ukomeye adakomezwa n'undi iyo ni principe itegeka isi yose iryo ni ihame rireba abantu bose no kuvuga ngo icyo nashaka kuvuga ni iki ibi byo ndavuga na fact hari abantu benshi bapfuye batakagombye gupfa hari abantu benshi batuvuye mu ntoki gutya ugasanga umuntu afite imana ikomeye afite ubutunzi bukomeye ariko mu by'ukuri kubera piège y'ubwibone nangwa piège ya pressure y'isi pas tukamulozinga ikiza ku muntu ushaka kuba kugera kure no kwiga kubaho wowe ukareka pressure ukagira abantu bakuyobora bari hejuru yawe bakugira inama bakubwira sha ntibigenda gutya genda gake wibeshye angagaruka mu nzira ibi ngibi si gutya bikorwa buriya gukora amakosa undi muntu yakoze ni ubuswa cyane yishe undi muntu ukayagwamo uziko ari amakosa ni ubuswa so icyo kintu of course ku muntu wo muri ku muntu urimba gospel kuba muri eglise byo sorry to say ni hame kuba muri eglise singiye kubwira ko ko byoroshye biragoye cyane ariko nanone kubikora imyaka myinshi igihe kinini kubwa inyungu zawe bwite n'inyungu z'umurimo w'Imana kwaguka nanone birashoboka urumva icyo ngicyo nacyo icyo kikagufasha mbese kutivana mu bandi kutagira esprit yo kwivana muri societe y'abantu bakugize y'abantu bakoreze mbese urabona hari nk'abantu bagwa mu piège akomeye cyane uzikuba wari umwana mwiza uririmba muri eglise ukaba gutyo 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 byose bamara gusohora indirimbo ebyiri ba bantu bagasa naho babaye abanzi bawe bo mwirirwana bishobora kuba mu mpamvu zitandukanye ariko icyo nashaka kuvuga biragoye ariko birashoboka kubamo ukabamo igihe kirekire so numva icyo namubwira murakoze cyane so ikibazo cya nyuma mfite hari umuhanzi wa gospel wa sekira ukunda hano mu Rwanda abanzi ba sekira
benshi ndabakunda kabisa ukunda taraye kurusha abantu bana bya bene ngo hatagira ungirira ishyari ngo hatagira ubyumva nabi uvuga uti yunguye kabisa niwe nemera mu iminsi cyo kunera ibibazo ko nifitiye abashuti banjye benshi oya reka tubireke reka nisinge kuvuga amazina kuko baza mu bitaramo byanjye ujye ubibona urumva hari nabo twagiye dukorana uturimbo kera batari bavamo baga tugakorana so bagiye baririmba wendi zindi batarimba ni Martin batari na Patrick Nyamitari batari n'abandi baririmba rwose twakoranye indirimbo muri za gospel bahari kandi mwakoranye utarava muri gospel oya buriya hari indirimbo hari indirimbo buriya hari indirimbo yangiye twandyohera cyane nakoranye na nayikoranye na Charlie yari bekinze hari indirimbo twakoranye yanyandikiye icyongereza icyongereza yitwa So Amazing mbese ehano rwose twarakoranye igihe kinini cyane no mu concert amwe tandukanye akaza tukabekinga mu ruhengeri twagiye dukorana cyane cyane mwarakoranye cyane twarakoranye cyane icyo kibazo kubera ko ugisimbutse reka ngisimbuze iki agira abantu amazina amwe namwushimira yagufashije mu rugendo rwe rwa muzika ushaka kudutera ibibazo umuntu usemvuze umuntu urugero mvuze ngo umuproducer hari ikibazo yibagira ugonde ko abantu bashizeho ikiganza urugendo ko rwari rurerure emi ndavuga umunyamakuru runaka mfashije yibagira ugonde gusa ikintu kimwe ekanze mbivuge rusange ndashimira itorero sibyo Restoration Church Evangelical Restoration Church umuryango wose ahiva hose ndashimira n'amatorero yose mu Rwanda yose naririmbyemo mpora ntanga nk'amatangazo bakaza abashumba banshigikira ugibona abakozi b'Imana ba apostles aba bishops bajya baza mu bitaramo byacu mbese nk'umubiri wa Kristo in general bakaza kudushigikira mbese sinabura gushimira abakozi b'Imana mbese muri rusange badushigikira urumva n'amatorero yose muri rusange hanyuma ngashimira of course tangazamakuru ngashimira n'abantu basapotinze kuva nyiri muto kugeza n'uyu munsi bakivuga ngo bashya tuza kugwa inyuma abantu bose n'abahanzi bagenzi banjye bose Imana ibahe umugisha mbese muri rusange abanyarwanda bose Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha cyane kabisa ko mvuze izina cyogera hanze gahita nibuka uyu sinamuvuze kandi yango ni ikintu gikomeye Well ngira ngo ni pasi y'Abizimana twaganiraga ni ibintu byinshi atubwiye wowe niba ushaka kujya umenya amakuru nk'aya yo kujya uganira n'abantu nk'aba ngaba genda kuri YouTube channel ya Nyarwanda TV uzajya ubona amavideo nk'aya ngaya wowe cyo ukora ni kimwe kora subscribe kora like kora share ngira inshuti zawe ngo nabonye ahantu so pasi wakoze kuza ya murakoze cyane kandi ndarashimira Nyarwanda kabisa yarahaba imyaka myinshi twajyanaga Rubavu bakaza bagakavaringa ariko hari igihe kera mu myaka yashize byabaga ari inzozi uca ku Nyarwanda ariko nyine oya Nyarwanda nyine muri umuryango urumva mbese muri abantu beza cyane company yose turashima So pasi yakoze cyane wowe cyo ukora ni cyakindi genda ukore subscribe ukore share ukore like wundi wowe comment yawe kandi uze kubwira pasi uko wabonye ikiganiro pasi yakoze murakoze cyane